Miruin, Nitroyan, Yannick Dewalk. Ava domo copilot wa Jean-Jean Marariza zashize. Ava natangiye muri rari muri mu 2002. Nari ndi chief scrutineering byerekeye muri makeya gukontrola amamodoka ko byose bimeze neza kugira ngo habaye nk'impanuka nta kibazo bagira. Nyuma ba 00 muri rally 00 niya modoka ifungura umuhanda kureba ko umuhanda wose umeze neza ko na modoka ifunze umuhanda nuko nyuma ntangira kuba ndi copilote wa Janja. Yani umuntu yakwibaza ufite aho watangiriye ugeze naho ugeze, ese nize mbogamizi muri rusange wahuye nazo kuva watangira ino mikino ya rally? Hari igihe umuntu adakoze attention ari impanuka nigeze gukora indi mu gukora 00. Hari n'igihe uguma kumenya umuhanda neza ku buryo utaza kuyoba, noneho ibyerekeye igihe nari nabaye copilote kubera ko njyewe n'umupilote twumvikanaga neza akanyizera nanjye nkamwizera, byatumaga turangiza neza iyo rali nta kibazo duhuye nabyo usibye wenda utubazo turi tekinike imodoka ikadupfiraho, ariko kubera ko twembi turi abakanishi tugahita tuyikora tukayivana tugakomeza. Yani ubuzima bwo muri rali wabutangiriye mu Rwanda, urabona uri umuzungu ntago uri umwirabura, ese umwuga wo gukina rali uri nka copilote wabutangiriye mu Rwanda? Nkunda rari kuva ndi umwana kuko nakuriye mu Rwanda. Na kera nkiri umwana najyaga kureba rali, kera nimfite nk'imyaka nka 14 najyaga ni Butare, le 24 heures de Butare, kandi icyo gihe byari paka mu gitondo nanga ari nk'iki gihe ngo saa yine ngo birarangiye. No kera rari za kera ahubwo nizo zari rari zigoye cyane. Hari na za rari za CPG rari zimara hafi icyumweru cyose abantu ntibahagarare. Ubu ngubu nyine n'uturari tugufiya impamvu babikoze gutya ni uko ni kwirinda ama accident. Yani noneho umuntu yakwibaza ku ruhu uri umuzungu, amamuko aho wavukiye ni he? Njye navukiye mu Rwanda, navukiye mu Ruhengeri, nabaye Gisenyi ariko cyane cyane nabaye Kigali, nuko nyuma njya kwiga i Burayi, nyuma njya kwiga muri Amerika, nyuma ndagaruka, nuko mba mbonye akazi, nuko aha ngaha mu Kagera Motor bari bafite imodoka ya rali, nuko natangiye kuba ndi kuri tekinike yayo. Ni imodoka yacu twari dufite Corolla AE86 ariko yatsinze shampiyona y'u Rwanda nk'inshuro eshatu ari twebwe turi aba mbere, n'umupilote mwiza uzi imodoka neza witwa Natalie Cox. Ariko icyo gihe ni igihe mama Subaru ataraza, mu gihe Subaru zitangiye kuza mu Rwanda iriya yacu iba itanganya ingufu nk'iriya, so twese tugahagarika. Noneho yani ni ukuvuga wavukiye mu Rwanda ariko uko byumvikana ntabwo wamaze igihe kinini mu Rwanda, ese ikinyarwanda cyaje gute ku buryo wisanze noneho uzi ikinyarwanda imigano yizi ni ibintu byaje gute? Nyamara urebye namaze imyaka hafi 30 mu Rwanda,
nagiye hanze imyaka mike ariko hafi imyaka yose byabereye hano mu Rwanda so ariko ikinyarwanda sinakize mu gitabo no ku ishuri nagiye ngifata gutya gutya ni niyo mpamvu ndacyakora amakosa nk'uko ndabizi mwabyumvisha mu kanya ariko sinakize n'imigani yo nzi n'imikeya nanimwe gerageza ushakemo nk'umugani tujya twumva Jean Karira asigaye azi imigani mike mike uriya abatubeshya yani uri mu mamodoka ese duha ishusho y'amamodoka uko byifashe kugeza ubu ngubu amamodoka muri iki gihe erega turi mu myaka ya nyuma ya technology ikoresha moteri za essence cyangwa diesel mu myaka iri imbere amamodoka agiye kuba electric so ni kuzajya mu mahugurwa nanjye sinzi ukuntu ntange gusaza niba nzajya musubira mu mashuri paka simbizi ariko abana bacu nibo bazadusimbura kuzikanika niyo mpamvu ni kubohereza mu mashuri mazima nabo abana babo bazagira imodoka ziguruka so zijya mu kirere yani none ndashaka umpe ishusho yarari zo mu myaka yashize n'ishusho yarari y'ubu ngubu muri ino myaka muri ino generasiyo y'ubu ngubu urabona mu myaka yashize kera tuvuge muri 80 cyangwa 70 izo modoka ntabwo zirukangaga cyane nk'izacu zo dufite ubu ngubu ku buryo n'amanote na pilotage byose ntabwo bimeze kimwe imodoka z'ubu ngubu zirirukanga cyane zishobora kugera hafi nko muri 2230 mu mihanda y'inaha zacu zo mu misozi murabizi ko muri iyo speed nakosa na nimwe ishobora kubaho sekurite ku muhanda igomba kuba iri 100% ku buryo nta mwana ushaka gutambuka amatungo atari mu nzira ibintu gutyo ubu ngubu nta mikino ni ibintu biri serious cyane yani wakinyerera ari kuva kera ese umwuga wa copilote no kuba umushoferi ni ibintu ubasha kwakira ukavuga ati ngiye nzakomeza kuba copilote ntabwo nzasiganwa ari ngiye utwaye bimeze gute abantu benshi barabimbaza ngo yani turabikuzi ukuntu utwara iki waretse ugatwara ngo ubutaha ndavuga no njyewe nyamara uko mbibonye nk'uriya mupilote wanjye nizeye witwa Jean-Jean turumvikana bwa mbere nari mfite ubwoba cyane ariko ubu ubwoba bwarashize ku buryo ari nanjye ngomba kujya ngatwara ngashaka umukopilote byaba bigoye abakopilote beza mu Rwanda biragoye kubabona barahari ariko gusa bakeneye amahugurwa bakeneye nabo kugira abapilote beza bazi kwigisha ubukopilotaje rari nanga ari ikintu upfa ngo wabivukanye ngo uri umupilote bisaba amasomo hari n'amasomo y'abapilote byarani biberwa mu Burayi cyangwa muri Afurika y'Epfo ni amashuri yahari abahenze ariko nibura ni amasomo itangwa n'abarimu babaye pilote nuko bakopilote nuko ari amasomo yabyo none yani ndashaka uduhe ishusho y'uburyo wahuye na Janja uburyo mwahuye mugakora ikipe kandi ikomeye hano mu Rwanda Janja twahuye muri Rari ibutare nubwo bwa mbere ariko mbere naramwumvaga bamuvuga 2015 yarongo nuko
tuba inshuti gutya nuko hanyuma bashakaga ubushefe hano ku kazi iwacu araza aradufasha noneho nuko yabonye imodoka yarari none yarambajije ngo ese gurari y'ubutare waretse ntabwo nashaje mbabarije shwida wapi avuga ya ntigerageza kweri nuko oke sawa mfa kwemera tujya ibutare dukora reconnaissance mfata amanoti y'igitabo anyigisha ukuntu ngomba kumubwira imihanda ukuntu imeze burya ni amakode buri mupilote afite kode ze we mwambwira amakode ze noneho umunsi uratangiye sasa kuri special ya mbere nahise ngira ubwoba na n'ikintu nabashije no kuvuga biranga pe mwumva nkamubwira note nkasanga twaharenze nkamuha nikoroso ngiye kuyimubwira nsanga gutyo natuye no kwicecekera nkareba gusa nkafata ku ntebe no kuri karusuri hejuru niko special ya mbere yagenze yagiye nta note afite ariko uwo munsi kandi icyo gihe imvura yarimo kugwa twafashe abagande batatu duca ku ya mbere turamusiga wa kabiri turamusiga wa gatatu tujyana kuri arifa noneho nshira ubwoba kuri sitapu ya kabiri nuko noneho byatangiye kuza n'iya gatatu n'iya kane umuntu yakwibaza ziriya modoka n'imodoka ziba zirimo kwirukanka ni ibintu wihe nka kopilote uba ubireba byose imbere yawe duha ishusho uburyo uba umeze iriya modoka irimo kwirukanka mbese iyo uri kopilote ugomba icya mbere kuba ufite note zanditse neza izo note nicyo umupilote agomba kumva igihe kiri ngombwa kandi ugomba kubivuga mbere ko ugera aho hantu nuvuga ukihagera waba utinze ugomba kumuteguza kandi ntabwo ugomba kumuteguza mbere cyane kubera ko ntabwo ashobora kuyoba cyangwa kwibagirwa so ugomba kubwira note igihe cyiza noneho ugomba no kureba ko utayoba ugomba kureba n'iyo ufashe amanote ugomba gushyiraho nk'ama point de repere nk'igiti kinini amabati inzu y'amabati itukura ibintu gutyo murimo gukinisha Toyota Celica abandi bageze kuri za Subaru N12 N10 abandi bafite ama Evo 10 Evo 9 iyo mugiye mu masiganwa ukabona nka Evo 10 N12 iparitse hariya nicyo gihita kikoza mu mutwe njyewe ndeba pilote wanjye uko muzi yabonye ziriya modoka zimurusha ingufu ndabizi ko biri bugore ari iriya Celica yacu ari buyikamura ingufu yose bivuga ko na ereri n'imwe muri noti igomba kuba ihari nawe ukizera ko ari bwikarme nko mu mikuku mabi ku buryo wataza kuvuna imodoka agapinda roture cyangwa ikintu gutyo ikibazo cyacu dufite ni ahantu hapanze noneho abandi nizera bafite amaturubo zirapanda cyane so twebwe ntabwo dupanda cyane ariko hateremuka noneho na nefure dufata araheza paka nabwo hari igihe ushobora gushiduka ugeze mu muhanda mubi ukumva uvunye ikintu niyo danje ikibazo nakubaza muri rari zose umaze kwitabira niyihe rari uvuga ati iyi rari ntabwo izamva mu mutwe nagezemo ibintu biranyobera cyangwa umuhanda biranga urimo amabuye niyihe rari yagukomereye muri rusange iriya ya mbere ya Butare twaciye ku izo modoka eshatu z'abaganda nko ku buryo batangiye kuvuga ngo
wenda dushobora kuba turimo kwiba ibyo turimo nabwo bishoboka uko nwaca ku mundo keshatu nge nende mubaza none se ari kajugujugu yadufashe iraduterura ngo idutereke imbere hagati yabo nibishoboka twavaciyeho se tu na bindi ba ibintu biragaragaza nta GPS yari ihari yani umuntu yakwibaza nkiyo mugiye muri rari nuhe mukinyo uvuga ati ewana uyu nguyu ngenda mutinya aruwo njye nizera ura mu pilote sinshaka sinshobora no guhindura undi nabwo ni question y'icyizere so njye sinshobora guhindura mu pilote nibishoboka no kuvuga yuko mu Rwanda nta mukinyi warari mushobora kugirira ubwoba uvuge ngo uyu nguyu aradusiga ariko tugerageze ubwo twa mujya imbere eh byashoboka niba nyine dufite imodoka yabibasha nawe twabikora nawe mukinyi utinya mu Rwanda none se umuntu uhora turi imbere ni Jean Carlo ariko kire twamujya imbere kireka akize ikibazo n'imodoka sino nakundi cyangwa akayoba nabyo bibaho kandi byamubayeho Jean Carlo ke nabyo bibaho kuva wamenyana na Janja ntago uragira undi mupilote ubera ku copilote oya sinda yani no ndashaka udusobanure ku kintu cy'amasiganwa mu Rwanda uburyo ategurwa uburyo bategura imihanda vuge ati wenda ino mihanda hari igihe batujyana muri ino mihanda ari myiza hari igihe batujyana muri ino mihanda harimo inzira zigoye ndashaka iyo shusho hari igihe imihanda ari myiza noneho igahita iba ahantu habi buryo gutegura gushakisha imihanda yarari biragoye sana hari n'ikindi hari ubwo wategura rari ugasanga uwo munsi umuhanda ni mwiza ariko iminsi ikurikiyeho usanga ibaye mubi kubera imvura hari n'igihe rari bayipanga ugasanga imihanda iri mabi byabayeho ko bapanze imihanda mibi ariko turi muri reconnaissance twarayibonye abapilote bose bararekrame nuko bashakisha izindi nzira yani turimo gusoza ndagira nkubaze muri rari ubu wa mbere ni igihembo baguhereza ntago bavuga ngo ni amafaranga baguhereza ese ni ibintu nk'abapilote cyangwa abakopilote mwakira gute na amafaranga baduha rari ahubwo ni urebye ni sport ihenda ni igihombo umuntu aba yikoca ku mafaranga ye cyangwa se niba afite abasponsor niyo akoresha ariko urabizi nk'iyo sport mu Rwanda kugira ngo abasponsor basohore amafaranga menshi biragoye gusa twebwe dufite imana ko hano mu Kagera motore baradufasha ku buryo turayikora tugashyiraho abakanishi babo bakadufasha n'iki muracyarimo gukinisha Toyota Celica ese nk'akagera nta gitekerezo cy'abagihari yuko wenda bashobora kubahereza nka Evo 10 Evo 9 za modoka ziri hejuru muri rusange ntabwo turabitekereza neza barimo kureba na management niba na indi modoka nini twabona ariko hagati aho ngaho iyo modoka niyo dufite kandi irakomeye amapyesi yayo ntabwo ajya abura ikibazo izira za Evo 10 Evo 9 ni iki kubona amapyesi yazo biragoye urareba urimo kugenda usa nk'uwegera hejuru mu myaka ese waba ufite abana ku buryo wavuga ati abana banjye ngiye kubashyira muri rari ku buryo aribo bazansimbura ejo bundi yego ufite umukobwa uzi yatangiye muri karting asanze ari n'umuhanga
ndashaka ko azabikomerizamo nabishaka bazabikomerizamo hanyuma mfite umuhungu muto imyaka itanu nawe arabikunda cyane nizeye ko nazakura azabijyamo yani no wabwira iki abanyarwanda ubashishikariza iki kuri uno mukino wa rari muri rusange yewe naba nkuru rugero y'imodoka yacu ni imodoka ikuze urebye muri make ntango ihenze iyo modoka y'ubwoko bw'imodoka nkuko nababwiye amapiyesi ari hose mu Rwanda ziruzuye mu gatsata ziruzuye nk'urugero bifite body vitesse nk'iyarava irarava ancien model niyo body vitesse yacu ntango ibyo bintu ntango byashoboka nazira nizira evo cyangwa subaru ntango bishoboka niyo mpamvu umusore ushaka gutangira muri rari yarakwiye gufata imodoka nk'ingi cyangwa se nka korora za ancien model ariko zo ntango zikiboneka cyane za 86 kuko nk'iyi modoka zaboneka bashobora no kuyikoreramo imbere bakayitunganya mu buryo bwa rari na security bihari yani noneho ni muntu ki mu Rwanda ni hehe ukunda gusohokera ese ni uwuhe mujyi ukunda kurimo akenshi muri iki genge nisohokera mu rugo kuvuga ngo ngiye kubyinira ahangaha ngiye kwishimana na famiye kwishimana na famiye tujya kuri Muhazi Gisenyi se nk'ikijya muri club ndiyo narabiretse nanjye gusaza none yani abapilote baragukunda akenshi iyo rari irangiye bahita bavuga ati twe turashaka yani ari we uvuga ijambo byaturutse hehe ni ukubera iki byaturutse i Butare rari muri 2004 yaje gutya ninjye wafashe mikro nasabye ijambo baratangara baremera kuva icyo gihe yari turacyari ku bintu bya rari rari muri rusange ni umukino uhenze abenshi barawutinya bakavuga ati udafite amafaranga ntago wakina rari nkawe nubwo ufite wenda sponsor y'Akagera ariko nawe hari igihe kigera ukavuga ati njyewe mfashe amafaranga yanjye kuri ino modoka yacu tugiye kuyatangaho ikore ibyo ntibyabura ugomba kwikoresha ugashyiraho amafaranga makeya kandi imodoka kugira ngo utsinde burya cyangwa nibura tureke byo gutsinda nibura urangire rari ugomba kuba wayikoze neza ukanayitwara neza kwikora neza birasaba ko ufite abakanishi beza uz'akazi nabo kugira ngo bayikore bisaba ko nawe ubafate neza icyo kibazo cyari muri rari hari abapilote benshi basuzugura abakanishi babo ntabwo babashimisha uko bigomba ugasanga ari igihe hari ibibazo bibaye rari ni ekipe ni nk'akazi nko muri famiye so ni nka famiye ugomba kwinvestisa amafaranga rally ikintu cya mbere kiri ngombwa cyane kandi biri mu mategeko ni roll cage iki cyuma inkingi ukuntu bazita na ni roll cage cyangwa arceau mu gifaransa ni ikintu gituma gikozwe mu matiyo gituma imodoka iramutse yibiranduye bituma kabine itaza kumanuka hasi
So none yo kubise ku mpande izi nkingi nabyo bituma ko bitakugeraho. Noneho ikindi kiri ngombwa ni intebe. Izi ntebe ziri special bituma umuntu aba yicaye neza kandi biramurinda ku mpande n'inyuma. Noneho ikindi kiri ngombwa cyane ni izi mikandara. Ntabwo ari nk'imikandara y'imodoka isanzwe, ifite this is ngo ni 5 point. Gufata hano imwe, ebyiri, eshatu, enye, hanyuma rindi ya hano yo hagati 5 point, ku buryo iyo uzambaye neza ntabwo ushobora no kubyina uguma iragusunika mu ntebe, ku buryo uramutse wibiranduye uguma aho ngaho ntabwo uri gutembera mu modoka ugwa. Umuntu yakwibaza ko tubona ntabwo ari imodoka isanzwe, ntabwo tubonamo inyuma intebe, ni ukubera iki? Iyi ni imodoka isanzwe ariko babivanyemo, cyose babivanyemo. Ni ukuvuga imodoka yarari ntabwo igomba kugira intebe inyuma? Oya, none se ntabwo ari promenade ya feri, ni imodoka yarari, nta mwanya ifite yo gushyiramo abagenzi inyuma, biranabujijwe, ntibishoboka. Nawe urebye na hano na n'umwanya ihari, ni inkingi zihari gusa. Noneho ikindi kiri ngombwa, ibizimyamoto, urabona hano ni ebyiri, hari izindi modoka ziriya modoka bavugaga za enduzi n'izindi, hari izindi ziri otomatike, haramutse habaye nk'umuriro urakanda hariya zigahita zitera muri kabine no muri moteri. Ikindi kiri ngombwa ni cut-out switch, iriya ni coupe circuit, uramutse ugize impanuka wibiranduye ukata gutya ikupa umuriro mu modoka yose, ku buryo bidatera umuriro. Umuntu yakwibaza imodoka yarari ibifite vitensi nk'izi modoka zisanzwe? Yego, iyi ngiyi ifite amavitesi 5, nk'uko nababwiye iyi ngiyi twashyizemo buwate ya Rava ancien model, nta kibazo. Ariko izindi modoka hari amabuwate vitesi ziri spesiyali za rali, ku buryo wahindura vitesi utakanse ambreyaje, zitwa buwate krabo. Ako kanya nyine ko gukanda ambreyaje no guhindura vitesi byo ntabwo bihari, urahindura gusa. Ariko ni za modoka zinakubwiye ngo zigera muri 230, igice cy'isegonda kuri izo modoka ni ngombwa karabarwa.